Isomo ry'uyu munsi riribanda ku magambo twita impuzashusho. Impuzashusho mu Kinyarwanda ni amagambo yandikwa kimwe ariko ntasomwe kimwe ndetse ntanasobanure kimwe. Iyo uyareba atari mu nteruro ntabwo yatandukanya, abasa, aba yanditse kimwe, ateye kimwe mu myandikire, ariko wayasoma agatandukanywa n'amasaku, ubutinde se, ndetse n'ibisobanuro bikaba bitandukanye. Ni impuzashusho rero. Turarebera hamwe ingero zitandukanye. Ijambo inkoko, izi mureba, izi ni inkoko, ryandikwa kimwe n'irindi jambo inkoko. Izi zo ni inkoko. Mwumva ko bidasomwa kimwe, n'ibisobanuro biragaragara ko bitandukanye. Ikiraro. Ikiraro ni ijambo ryandikwa kimwe n'ikiraro. Ikiraro cy'amatungo, ngira ngo murabona ko harimo inka. Iki ni ikiraro. Kurira igiti cyangwa ikindi kintu. Intare murabona ko yurira. Ni ijambo ryandikwa kimwe n'irindi kurira. Kurira, amarira akaza. Uyu mwana ararira. Urutoki rugizwe n'insina, igihingwa cy'urutoki, ngira ngo murakibona. Iri jambo naryo ryandikwa kimwe n'irindi urutoki rwo ku kiganza. Hari nanone ikirere, hejuru mu kirere, n'ijambo ikirere. Ngira ngo ikirere murakibona ku nsina. Ikirere n'ikirere nayo ni amagambo y'impuzashusho. Umusambi. Umusambi murawubona, ni ubwoko bw'inyoni. Hakabaho n'umusambi. Umusambi, uyu nguyu bicaraho. Hari n'abawita umuce, waba munini ukitwa ikirago. Hari nanone inzara. Inzara umuntu yiyumvamo iyo ashonje. N'inzara. Inzara n'inzara. Dufite nanone igikombe. Ijambo igikombe ryandikwa kimwe n'irindi jambo igikombe. Igikombe ni ijambo rishobora gusobanura kimwe n'ikibaya. Aya nayo ni amagambo y'impuzashusho. Dufite nanone ijambo kuvura. Kuvura, gufatana kw'amata, ndetse no kuvura. Kuvura umurwayi. Kubaza. Kubaza ikibazo, ndetse no kubaza. Kubaza ibiti bikavamo imbaho.
umuceri duteka n'umuceri. Ubundi umuceri wo ni umuheha banywesha amata. Umuceri n'umuceri. Mu yandi magambo twavuga y'impuzashusho harimo umwenda twambara n'umwenda w'ideni. Hari nanone gushima aho ubabara ku mubiri, no gushima uwakoze ibyiza. Guhaga ikintu ukoresheje umwuka, guhaga umupira, hakaba no guhaga ni ijambo risobanura kimwe no kwijuta. Guhaga umupira uwushyizemo umwuka, no guhaga. Dufite nanone amahoro, imbusane y'intambara, ahantu hari amahoro, umutekano. Ijambo amahoro ryandikwa kimwe n'irindi jambo amahoro. Hari n'izindi ngero nyinshi zitandukanye z'impuzashusho wabona, ariko icyari kigambiriwe uyu munsi ni uko wowe umunyeshuri cyangwa se umwarimu ukeneye iri somo umenya impuzashusho icyo ari cyo na zimwe mu ngero, izindi nawe ukaba wazishakira. Ikiba gikurikiyeho ku banyeshuri ni ukugerageza gukoresha aya magambo mu nteruro zigiye zitandukanye zidahuje inyito. Nicyo kibazo gikunze kubazwa.